yego umuntu agiye kumvanga mu bintu bye nagomba kubigenza gute bwiza ukuri nawe ari wowe ako se mwasabanye imbabazi bikarangira kandi namuzi usubiza umuntu utazi oya urumva umuntu yarancotoye yego amaze kuncotora ndavuga ni okay it's okay ugucotoye ugisho mukiri ugucotoye utapata zako kandi narabanza namubwira nge ntabwo icyo bita avertissement namuhaye avertissement ndamubwira rwose uraza kuza kubona icyo imbwa yaburiye nacyo mu muhene ku mugezi wari byabereye mu muhene buriya reka nese ubona bizarangira gute ibyawe nawe oya yewe nta muntu nyagira nawe bifu nta n'umuntu nyagira nawe ibibazo nejo Jean Paul Nyango baramubonye yego umunsi yicaye agasaba imbabazi umunsi yicaye birashoboka ko mwazicarana ku na bimwe umunsi yicaye akansaba imbabazi uwo rikari uvuga nzamubabarira nta muntu nyagira nawe ibibazo byewe wana itaretse kuzisaba wana wazazisaba niba atari tayari kuzisaba rero nahambe hamwe kwa mdomo wako Patrick ewe hari inkuru nabonye yego ivuga yuko umuvandimwe wanjye Florian yampano tayari yamaze kugana iy'ubutabera yego ibyo bintu wowe byakira ite nabonye inkuru ariko na ikindi kintu cyanunguye ngo nuko ngo yafashe video ngo n'umukobwa wabyumvikanye nyine ngo yabifashe ngo abishaka rega n'umudamu we buriya ni ukuvuga ngo simuzi rega njye bamukobwa ni umudamu ni ngombwa n'ukuntu ushobora kuba wibereye mu rugo uri kumwe n'umukunzi wawe ukaguteka twifatire memory nawe urayigira njyewe ubwo bwenge ntabwo nabugira ubundi bwenge bwose ngira ubwo ngo nturabugira ubwenge sindabugira ariko impamvu ntarabugira uri kumva impamvu ntarabugira yego mukecuru wanjye nyogokuru nyine yego kubera ko yari umuntu w'umwemeramana cyane w'umuyehova yagendaga amubwira ati uramenye yego uramenye ndacyagendera ku mpanuro ndacyagendera kuri za nama niyo mpamvu ubwo bwenge ntarabugira ngo isi ngigira ibindi bintu byinshi yigisha ariko noneho iby'isi igihe ntabwo ndatangira kugenda mfatamo buri cyose ngo yatanze woweho bimeze bite biragoye ubwo bumenyi rero bugeraho hari imikino utakina umukino ya video ibintu butazi aho bigenda bikagera ariko ngo yatanze ikirego mu cy'umuntu ngo waba warashyize hanze video ariko mwibaza uwo muntu yabonye video ati urumva wabonye video ngo yayibonye yayibye ku makuru mfite genda nkura yafashe telefone ye ayibamo video oya urumva umumotari ni ukuvuga ngo focus umuvandimwe abakameramani uriya bajya bateza ibibazo Patrick abakameramani bajya bateza ibibazo ko uzacunga nk'ibiganiro byanjye ibyinshi ari aho ngera nkava muri mood kubera umukameramani ngewe iyo umfata nabi mpita mbibona kuri muramfata nabi karagaciyemo twikomereze ni ukuvuga ngo amakuru ukesha abamotari ni ukuvuga ngo rero ku makuru mbanyesha abahungu banjye b'abamotari ariko n'ejo bundi nagiye ku ishansiye noneho buriya ku ishansiye haba ikintu bita oya abafundi ntibavuga abayede buriya n'aba bantu bandi ngo b'abapampe baba barazanye n'abayenjeniyeri hari umupampe umwenjeniyeri aba ari kumwe nawe uwo w'umweru ubuntu ngubuyoga buri aho ngaho n'ibiki byose bariya baba bafite ikintu bita ikorona n'abamama abayenjeniyeri batajya babaseka n'amakuru ya za sima ngo zagiye saa 8 z'ijoro n'imisumari bagiye biba abayafite n'imisumari bagiye biba uwo muvandimwe yanambwiye ukuntu ngo imisumari abafundi bayiba abafundi b'inshuti zanjye amakuru ndayafite ngo umufundi atangira atahana imisumari 8 ine muri no mufuka ine muri uyu mufuka bikagenda usa yujuje urakoze cyane nuko ngo hubaka imisumari 8 ubwayo ni irobo nta mufundi ujya ugura ibikoresho byo kubaka agenda abikura ahantu ku ishansiye cyangwa atwara ibati ejo ngo aya mabati ngo y'ibiti arengaho agakataho udukaro niyo mpamvu hari inzu ugeramo ukabona inzu yubakishije amakaro adasa uretse hari inkuru twadeviye ariko turagaruka ntari biba byiza ko urabanza akadeviyemo gatoya bitewe n'ukuntu umuntu agenda yibuka hari amakuru amaze kongeraho magingo aya ngaya yego umuhungu wawe bita The Ben impamvu atakinyitaba ngo ni ukubera azi ko amakuru nayamenye yahise kandi The Ben kandi ejo yahise mbwira ko ari mu nama ejo amamagaye ari mu nama The Ben wanzu wa mbere mu Rwanda ajya umuvuga muri Capitol oya ntabwo mbizi ibyo
ku makuru amaze kugeraho magingo aya ngaya yego The Ben arimo arubaka inzu Nyarurama ibyumba 6 na saba Nyarurama Nyarurama ni muri Kigali neza itaje yuje kwirebera ikabiyani iri arimo arakodesha kandi ari yayo yayishyize ku bukode nyine bagiye kujya bayikodesha azatura Nyarurama ku makuru mfite Nyarurama nagana Nyarurama urabona imaze kugera iburema nusebanya ariko oya nusebanya fatira umuhanda kwire ndagusonye nakwigize fatira umuhanda kwirebera yego ukomeze yego ukomeze none itangiye kureba Nyabarongo araho bita Nyarurama kera habaga ibiti bya sipure byinshi araho muri yarimo kubaka yarimo arubaka noneho ucya wunze umugizi Nyarurama ni muri Kigali ariko se hafanga ureba Nyabarongo none ikibazo cya Nyarurama akasingesha singesha ko wasaze mwana uziko ikibanza cya Nyarurama maginga yana ubu tuvugana byo hambaza narahaguze ibanza bitandatu nogase ibaza The Ben n'umwe mu bahanzi cya Nyarurama kimo kiragura 800 urakoze cyane nari mvuze menshi wakoze bitandatu koko nogase The Ben n'umwe mu bahanzi nyarwanda yo tunegaruka ku muraco y'amano n'umwe mu bahanzi bafite inzu Nyarutarama bafite inzu kwirebero bafite inzu Kibagabaga yego uwitwa The Ben amakuru maragenda ngeraho yuko ngagura ibikoresho n'abafundi ndekeya imisimari kuri detaye ndekeyaho uwitwa Yamano Florian oya ndekeyaho marasebanya no kuvuga ngo ani mama bituma takwitaba imisumari mama bituma y'amabati itagifite ingofero umuvandi n'amabati y'imigongo inema wazaze aho twere tujya akawunga kameze neza kamaganda umuvandi ukajya kongana cyane kuri panterole zo muri compassion imwe yirwa gasongesha karufari na Jack abo Jack B mamuteye depression mipango kubera ayo magambo yawe uvuga na Jack bukuze kuri akisama rero umuntu w'imyaka nk'iri arwa depression umuntu w'imyaka wa mugani nanjye mamuze umuntu w'imyaka nawe usigovuga ibintu ine nini gusi kwigama imyaka yore yongera kuyaba afite guys tamnitanga na depression yavo na muntu w'imyaka ukirwa depression ngiye yamanu byazize yego Yamanu nyuma gutanga ikirego muri ribu nabonye ngo harimo umuhungu bakeka ariko nanone yava ko mu video bayifashe babishaka nari nyikubaza ukuntu nyine uwo muntu yayibonye mbwira ko amakuru ava mu motari bako yaba ngo yarayibye ariko sinyoza yagize muri phone y'umuntu gute no kuvuga ngo witwa Yamano ya minota 10 ko ari myinshi ko ya drop bigoye kuyohereza witwa Yamano Florian ubu ni ngiye muzi kwizera ryawe kwizaje no uko bawita ndera uri zagwira Florian waroza ari umuyede pingiza yabanje hano za kafe Rwamara yaje ari umwana ariko narone kandi no gatsebanye kandi yakoraga ikiyeda na Rwamara yatanzemo ubuhamya se yemuririye ndetse niwe yabonye yatanzemo ubuhamya ubera nabwibeshije niko uri kuna abantu bajya bibeshera ngese ko nerekwa ngese nerekwa ngo menye ibintu umuntu yavugisha ukuri cya yabeshe ariko byihoreye uriya yaje ari umwana baba cyo tuvugisha ukuri rimwe na rimwe tuvuga ibintu tukabire gusebanya gusa Yamano ndi wowe se oya Yamano yaturutse higi uri zagwe Yamano yaturutse Nyamasheke ari umwana cyakora ikintu nzi yakoze mu ikiboye kandi ngo umuntu agusebanyije ubwo ngugora yinkuru umujyanye mu kiyede ngira ngo ugiye kumuvugira umujyana mu kiboyi umwana ntabwo yari gukunda ariko urubaye uvuga ari umuntu ari ibintu uvuga ese mwahuye mute ngewe nawe yampamagaye kuri telefone ambwira ati nkeneye ubufasha ko wamfasha n'ibiki byose ubwo nanjye ndamuhuza n'umukire bita James umukire wa nanyanze rwose cyane mwapfuyigize James yaguye ku mafaranga menshi cyane muri Arizona kugira ngo urabyibuka abantu muri Arizona bagiye nawe amushuti wawe niwe yayibye noneho aranyirengagiza nimba yarazi ko nzapfa vuba simbizi aranyirengagiza kandi akabi nawe kajya aranyirengagiza rero iyo umuntu unyirengagije kubera amafaranga y'amajura amafaranga y'igisambo ndavuga ni okay sawa nta kibazo ariko gusa ngenda mwubaha ndanamukunda cyane ejo yari ni Kigali twabonana ujye musi w'igisambo oya ntabwo ari igisambo aravuze amafaranga y'amashuri wowe nazi ko ari wowe wari utumye inkotora ngaho yikosora inkuru uri zagwira mwahuye mute mwahuye icyo gihe mu kiboyi yaramumagaye amaze kumumagara ambwira ko ari ibibazo kugenda Nyarugenge n'ibiki akandirimbiye shaka ngo afite impano kabisa mu muhanga
umuhanga y'amana ni ukuvuga ngo mu bana b'abahanga ni jyewe nzi hano mu Rwanda y'amana ashobora kuba arimo ngo twabone Cosmos yitwa ngo iki tukemeranyijeho aho ngaho niko no compare kabisa ngo twabone Cosmos nano umuhanga yitwa ngo cyari mwaretse umuziki mwarutebeshe nuzarutebeshe nka Maxirine uziko ko kuririmba nawe ushobora kuririmba umuntu agahita yabirwa ko yandirimba ukobwera wo ndakayeboje akete makete nyecyara arigi nini akakore bagaseka the young junior nawe no mu bahanga babaye cyane umungu wanjye nawe gisa kibati nako kinganzo nawe no mu basore barazi kuririmba cyane agira gisa kibati kinganzo ariko urwo ruzina ruvuze nanjye gisa kibati ariko se ni kinganzo ageza tomoza nerya gisa kinganzo yego indimo tebuka banguka umutima wanyiragomoye tebuka nutsinde mukunzi yego wahita tebuka hari n'indi yavuga ngo fa nakunze umukobwa ariko naje gusanga yego twigarukiye kwa Orizaba ariko none muvandimwe urimba neza muvandimwe nawe buretse gatuma nkora story ni muvandimwe nawe buranemeraga cyane ibyo televiziyo barimo kuyireba se oya ni muvandimwe nakundaga cyane bamwita K8 Kavuyo ahantu hose ari Asaluro ngo ajya kugurira umuceri bamwita K8 Kavuyo Asaluro ahantu hose ari nimwe mu baraperi beza cyane buri icyumba cya raparaza abonye kugarukamo mu cyumba cya raparaza yamenye neza ko yagiraga ngo hip hop ipandite president yipandisha DJ Free